Muraho neza Banyarwanda, Banyarwandakazi, dusangiye ururimi ndetse dusangiye n'umuco? Nimuze mutere agatebe twongere twiyungure ubumenyi, twongere twiyibutse umuco wacu. Nimwitegereza neza, murabona igikorwa kiri gukorwa, abakuze murakizi ariko abato ntago mukizi. Ndagira ngo abakuze rero muze gusobanurira abana. Nimubona iryo buye ndi gukoresha, ntago ari ibuye ahubwo ni urusyo. Mukaza kubona ni iki? N'ibuye ndi gukoresha ndi gusya, ari ryo bita ingasire. Muzajya mwumva abantu bari kuvuga iyi mvugo igira iti: "Nukoma urusyo ukome n'ingasire." Tugaruke ku barezi ku ishuri, abarimu muturerera, ni byiza ko mwajya mwereka n'abana mukabigisha ikeshamvugo ku bintu bitandukanye, mujya mubigisha ikeshamvugo ku rusyo, mukabigisha uko bavuga, ko batavuga gusya ahubwo bavuga kwanzika. Kwanzika rero ni kuno ntangiye gusya, ubu ndanzitse. Mujya mwumva imvugo ngo ngahita yanzika, ngaranzika. Kwanzika rero ni ugutangira gusya, ni ibyo ngibyo. Noneho kwanzura, ubwo ninza gusoza ndaba nanzuye, ubwo ndaba ndangije gusya, aribyo bita kwanzura. Ubwo rero barezi nababwira iki? Mukwirakwize ku bana tubereke umuco, dore ko burya igihugu gitaye umuco gicika, dukomeze tuwushyigikire dore ko ari na mwiza. Mugire amahoro.